ubukwe mu buryo butunguranye. Reka subiremo. Halabosayigide. Ubukwe bwa Riziki bugiye gutungurana. Nubwo abantu bamufasheho ijambo, nubwo abantu bamwise uko bashaka, yewe n'itorero asengeramo naryo ubwaryo ryaramwanze ntirimukunda. Niyo atambutse bavuza induru, ariko ndaho muri iryo yerekwa, ndaho muri izo nzozi, Imana yambwiye ngo ari iki. Ubundi se ugasanga umuntu ahora mu buzima bwo kwisuzugura, buri gihe ahora yisuzugura. Imana rero ibarebe, haleluya, ibona batazajyana icyo gisuzuguriro ngo bajye mu masezerano. Iryo yerekwa ni ibintu byabaye akanya gato. Nabonye umukobwa witwa Riziki w'umuhanuzi, Shanita cyangwa Chantar Riziki, abantu baramuzi. Imana imuzana imbere yanjye, namaranye nawe umwanya munini tuganira mu nzozi. Imana irambwira ngo mwitegereze, mbona Emana we, Yesu we, ingoma yawe ni amamare. Kandi tubifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose, abari mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze yacyo, mwese nimugubwe neza. Uwiteka Imana rero nabahereze umugisha. Uyu munsi wa none turi n'umugisha nanone wo kubana n'umukozi w'Imana, n'umuhanuzi w'Uwiteka kandi akagaruka akaba n'umushumba. Reka rero tumwakire abasuhuze, namara kubasuhuza ahite ko asenga Imana atugezeho message Imana yamuhaye kutugezaho uyu munsi. Karibu. Murakoze, turabasuhuje, tubifurije amanywa meza abari ku manywa, tubifurije igitondo cyiza abari mu gitondo, abandi tubifurije umugoroba mwiza abari nimugoroba, abanijoro tubifurije ijoro ryiza. Imana ibahe umugisha kandi buri muntu wese ahabwa umugisha muri uyu mwanya. Ndagira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana ivugana natwe cyangwa se icyo Imana igambiriye kuri twe. Ndaza kwifashisha ijambo riri hano muri Yosuwa ibice ni 5, turasoma umurongo waho wa 9, ariko turaza gusoma ayaho gusa. Haravuze ngo none mbakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga, nicyo gituma aho hantu hitwa Gilugari na bugingo n'ubu. Ndagira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana igambiriye. Ni bande babwiwe aya magambo? Ese hari habaye iki? Hari ryari? Iki ni igihe Abisirayeli bari barimo bataha bava mu gihugu cya Egiputa bajya mu gihugu cy'isezerano. Mbwira abantu banyumva, nta bigeragezo nta bisubizo. Yego, kugira umuntu bavuge ko yasubijwe nuko yari yarageragejwe, aca mu bigeragezo, aca mu butayu, aca mu ntambara zitandukanye, urugo rumubera ikigeragezo, abana bakamubera ikigeragezo,
ubuzima bukamubera ikigeragezo, ibintu byose bikanga. Hanyuma uraza kumbaza ngo ese ni iki kibitera? Iyo uri muri ibi bihe abantu batekereza nyine ko Imana yagutaye, abandi bakavuga ko ari ibyaha, niko simwe benshi niko muvuga. Ariko ndagira ngo mbabwire ko atari ko biba bimeze, ahubwo Imana ibigira ngo iziheshe icyubahiro bya bindi birangiye. Aho rero Abisirayeli barimo bataha bava muri Egiputa, muzi ko bahagurukanye na Mose, igihe kiza kugera ingoma ziha izindi, niko bijya bigenda, ibindi ni umunyarwanda. Mose arapfa, Bibiliya ivuga ko yishwe n'Imana. Imana ubwayo niyo yamwiyiciye, yimika Yosuwa ayobora abantu igihe kitari gito, ariko igihe kiza kugera biba ngombwa ko binjira mu gihugu, bagiye kwinjira mu gihugu cy'amasezerano. Ngo Imana ibitegereze ibona nubwo bagiye kujya mu bisubizo, ariko bafite ikibazo, bafite igisuzuguriro. Ntawe uzabubaha, ntawe uzabumva, ntawe uzabemera. Ihamagara Yosuwa iramubwira ngo genda utange itegeko, habeho gukebwa kw'abantu. Ntekereza ko ari nkaho mubatizo w'uyu munsi wa none, gukebwa abagabo ariko gusiramurwa bakebwe. Hanyuma nyuma y'iminsi 8 bamaze gukebwa, Imana isanga Yosuwa iramubwira ngo ni igihe cy'uko abantu binjiye mu gihe cy'ibisubizo. Ariko ntabwo bari buze kujyayo gutyo gusa, ubabwire ngo none mbakuyeho igisuzuguriro abanyamahanga babasuzuguraga. Hari igihe umuntu aba mu gisuzuguriro, kura mu bwenge bwawe no mu bitekerezo byawe kuvuga ngo runaka yarahanuye, numvise runaka, se runaka ejo bundi sinumvise avuga, ese runaka ejo bundi sinabyumvise. Ikibazo cy'ahantu muguye ni uko ibintu byose mubimenyera. N'impamvu ibyago birimo bigwira isi ni uko iyo tuvuze abantu batatwumva. Icyo ni cyo kibazo. Turavuga hanyuma hakaba abantu wagira ngo baritswemo na dayimoni, bagatangira gutukana. Ntibibaze ese kubera iki uyu muntu yahagurutse avuga ibi ngibi? Kubera iki? Ese kubera iki? Ntiyibaze ngo kubera iki ari njyewe ubyumvise. Kuki ari njye ubyumvise? Muri miliyoni zirenga miliyari zituye isi, kubera iki ari njye ubyumvise? Ugasanga umuntu abuze umugisha, atari uko Imana itavuze, ahubwo yumvise ibintu abifata nk'ibisanzwe. Nimunyumve mbabwire, iyi Imana uyifashe nk'inyembaraga igutabara nk'inyembaraga. Iyo uyifashe nk'isuzuguritse igutabara gutyo. Iyo uyifashe nk'inyantege nke ikubera inyantege nkeya. Tangira wizere ko hari ibintu Imana igiye gukora. Nuko rero Imana ihamagara Yosuwa, iramubwira ngo Yosuwa ugende ubwira abantu. Haleluya, amina. Ubabwire ngo none mbakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga. Nshuti yanjye, igisuzuguriro gituma umuryango kwibagirwa kandi wari uwufite.
igisuzuguriro gituma umugabo akwita injiji akajya kubwira ngo nicujije icyatumye ngushaka. Igisuzuguriro kiragufata kikakwereka ko utazigera wubaka, kandi si uko Imana itavuze cyangwa se si uko utari mwiza. Bibiliya iravuga ngo buri kigore cyose Imana yakigeneye ikigabo cyacyo, na buri kigabo gifite ikigore cyacyo. Ariko kubera igisuzuguriro, mama se iwacu bajya bubaka, mama se kwa masenge aho narerewe, masenge niyo nkoreye ibi n'ibi, mama se iwacu ko twavukiye muri nyakatsi, ubundi se ko nize bimariye iki, ubundi se amashuri yanjye yamariye iki, ubundi se ugasanga umuntu ahora mu buzima bwo kwisuzugura. Buri gihe ahora yisuzugura. Imana rero ibarebe, haleluya, ibona batazajyana icyo gisuzuguriro ngo bajye mu masezerano. Iramanuka irababwira ngo none mbakuyeho igisuzuguriro. Ndagira ngo mvugane nawe ko Imana ifashe umwanzuro wo kugukuraho igisuzuguriro. Kandi bantu muneza amatwi, bakozi b'Imana turi kumwe, Imana yafashe umwanzuro ikavuga ngo ibi ndabikora, ibi ndabihindura. Ndakubwiza ukuri, nta muntu n'umwe wabihagarika. Yego, nta muntu n'umwe wakuraho ubutabazi bw'Imana. Imana ivuze ngo iguhaye akazi, nta muntu n'umwe uzabihagarika. Imana ivuze ngo irakubakiye, nta muntu n'umwe uzabihagarika. Cyakora babigerageza, bijya bibaho, ariko nta muntu uzaburizamo umugambi w'Imana. Belamosa, none mbakuyeho igisuzuguriro. Imana ifashe umugambi wayo, nta wayigiriye inama, niyo yabitekerejeho, niyo yabigambiriye, niyo yabivuze. Iravuga ngo manuwe no gukuraho abantu igisuzuguriro. Mpagurukijwe no gukuraho abantu igisuzuguriro. Wowe itegure, Imana igiye kubikora mu buryo bwayo, Imana igiye kubisoza mu buryo bwayo. Imana igiye gukingurira abantu imiryango. Hari abantu bamaze igihe kinini bategereje kubaka, bategereje urugo, ndetse abantu babafasheho ijambo. Ndiho nsenga, ntabwo nza kuvuga ibintu byinshi, ndiho nsenga, naje kugirirwa neza n'Imana, nganira n'Imana. Irambwira ngo ije gufungura amakwe y'abantu. Amakwe cyangwa se ibirori by'abantu babana n'abagabo ariko badasezeranye. Abo bantu Imana irabibutsa. Hari abantu baba mu ngo ariko bagasa n'abatazibamo. Abo nabo Imana irabibutse, ije gukura intambara mu ngo zabo. Hari abandi bantu bagiye bagira ibyago, bakubaka ariko byagera hagati bikanga, bagapfakara. Abo Imana yavuganye nanjye ngo mbabwire ko ije kubashumbusha. Hari abubatse ingo zirasenyuka, uyu munsi abagabo babo barahari, nabo bagiye babana barahari, ariko hari impamvu zikomeye zatumye aba bantu batabana biranga. Ndagira ngo mbabwire ko Imana yavuganye nanjye kuri aba bantu ngo irabashumbushije. Ndi muri icyo gihe, muri iryo yerekwa, ni ibintu byabaye akanya gato, nabonye umukobwa witwa Riziki w'umuhanuzi, Shanita cyangwa Chantar Riziki, abantu baramuzi. Imana imuzana imbere yanjye,
namaranye nawe umwanya munini tuganira mu nzozi. Imana irambwira ngo mwitegereze, mbona umuntu amwambuye imyenda y'ubushwambaga yari yambaye. Mbaza uwo nabonaga twavuganaga, ndamubaza ngo biriya ni ibiki? Imana irambwira ngo biriya ni igisuzuguriro n'amagambo bagiye bavuga Riziki. Bamuvuga ibiri byo, bamuvuga ibitari byo, bamwe baramusebya, abandi baranamutuka. Imana yambwiye ngo ihagurukijwe no kumukuraho icyo gisuzuguriro n'amagambo y'abantu. Hari n'abantu bavuze ko Riziki atazashaka, atazigera yubaka n'ibindi. Ndagira ngo mbwire abantu ku mugaragaro, Imana igiye gukorera Riziki ubukwe mu buryo butunguranye. Reka subiremo. Halabosayigide. Ubukwe bwa Riziki bugiye gutungurana. Nubwo abantu bamufasheho ijambo, nubwo abantu bamwise uko bashaka, yewe n'itorero asengeramo naryo ubwaryo ryaramwanze, ntirimukunda. Niyo atambutse bavuza induru. Ariko ndaho muri iryo yerekwa, ndaho muri izo nzozi, Imana yambwiye ngo mbabwire kwihagurukijwe no gukuraho Riziki igisuzuguriro. Reka mbisubiremo, abandika mwandike. Turi mu kwa 11, mu kwa 10, tugiye kwinjira mu kwa 11. Abantu bagiye kubona imbaraga z'Imana kuri uyu mwana w'umukobwa. Yasaga n'uwacecetse, yarari mu gihe kimeze kibi cyane. Ariko ndaho nabajije Imana ngo ese ibi bintu mbivuge. Imana irambwira ngo ubitangaze, kuko mpagurukijwe no kubikora, mpagurukijwe no kwiyerekana, mpagurukijwe no gutabara Riziki. Ndetse nyuma yaha hari n'inzu Imana igiye kumuha. Nyuma yaho ngaho hari imodoka agiye kwakira. Hari abantu bamuvuyeho, ariko Imana yongeye kugarura kuri we. Ikintu gikomeye nabonye Helebo Fayigide ni ubukwe bw'uyu mukobwa. Muri iryo yerekwa ry'amakwe nabonye, muri izo mpeta nabonaga, nabonye impeta yanditseho Riziki. Mwitegure, abandika mwandike. Abibazaga ko ibya Riziki byarangiye, abibazaga ko ibya Riziki byashize, ndagira ngo mbabwire ko Imana ihagurutse kugira ngo imukorere ibitangaza. Abamusebeje n'abamurwanyije mwese mugiye kwikubita hasi. Ikindi nabashije kumenya nuko Imana yambwiye ngo irongeye iramugaruye. Agiye kuvuga, agiye guhanura. Imana igiye kumukoresha ibitangaza. Kabiri, hari ingendo ze z'amahanga Imana ikinguye. Imana ibaha umugisha. None mbakuyeho igisuzuguriro abanyamahanga babasuzuguye. Bantu mumaze igihe mutegereje amasezerano y'ubukwe muri iki gihugu, nimwitegure kuko Imana izanywe no gusohoza ibyanyu. Ndagira ngo senge. Turagushimiye Imana ku bwa message itambutse. Reka kuva uyu munsi buri muntu wese, abari bari mu gihe kigoye, abari bari mu gihe cy'igisuzuguriro, abari bari mu gihe cy'intambara, abari bari mu gihe cy'ibigeragezo, ibi bigeragezo bikurweho, aba bantu binjire mu bisubizo.
urakoze kubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Urakoze cyane kubw'ubutumwa bwiza uduhaye. Umwanya wawe yego wari muto, ariko tugushimiye uko utigeze utuburira umwanya wo gutambutsa message Imana yaguhaye. Umuntu yakwifuza gusengana nawe cyangwa kuvugana nawe, nyemerera utambutse nimero yawe ya telefone. Nimero yanjye ni 07 82 29 83 48. 07 82 29 83 48. Murakoze cyane mwe mwabanye natwe. Nimba utarakora subscribe, ukora subscribe. Uwiteka Imana aguhereze umugisha. Shalom.